Ukagenda wambaye gutya se, cyangwa urahindura imyenda? Excuse me, ngenda nambaye, kubona nambaye nabi si uri kureba ugasanga imyenda ari iyo kurarana? Nta nubwo ari nabi, ahubwo ari nabi cyane. Iyi ni imyenda yo gusohoka, baby. Ariko bébé, wajya witwara nk'umugore w'umugabo kweri. What? Njye nitwara nk'umugore? Umugore w'umugabo. Yes, none se ubundi kwitwara nk'umugore w'iki? Wambaye nk'indaya. Excuse me? Uzi ko wajya ugiye gushaka abagabo? Aho bigeze noneho umaze kurengera pe, ugeze aho ngereranya n'indaya ngewe. Nawe ireba, iri mu ndorerwamo, ndabona. Nyine uri kubona nsa nk'indaya? Wambaye nkazo, ntawe mutandukaniye. Eee, kumbe kurya usanzwe uzijyamo, usigaye umenya nuko ziba zambaye, usigaye ungereranya nazo kuko uzirirwamo. Sinzibona ku muhanda se ziteze? Reba ukuntu wambaye, karabonerana, ibintu byose biri hanze. Biba wajya ureka kunsebya. So nkuko Bébé, ntajya nanjye nkeneye nkubwira. kubona umugore wanjye asa neza. Excuse me? Yambaye agatenge nk'abandi. Agatenge nk'abara? Yambaye Mfite abana bangahe? Ibitenge ni iby'abamama. Hanyuma se ntituzabagira? Ke mu gihe bataraza rero, rindira nambare uko nshaka. Mbese uracyari gushaka abagabo? Ntiwamubonye? Ese umugabo uri uko nambaye n'umugabo birahurira he? Erega abagabo barebanira ari n'ubundi. Ni wowe uri kureba Ni iki iryo batari rari. kubona se? Komeza undebane iryo rari, n'ubundi ndi umugore wawe. So abandi rero wibatindaho, kuko nta n'impamvu yo kubazana hano ngo bamentioninge mu gihe badahari. Nta soni. Abo bagore boroshye uri gushaka, uzajye kubashakira ahandi. Niba umaze kubona ko nkomeye, wenda hari abazambona ko noroshye. So imyenda yanjye yo wikomeza kuyivugaho, kuko ntabwo nshobora guhindura imyenda yanjye. Ndabona byakunaniye kunyumva.